Amen. Shimye Imana ko yandinze, shimye Imana ko ngeje mu munsi nyume ku mukabazima, shimye Kristo ko akintije umwuka kugira ngo mbeho, kandi amahirwe mbonye uyu munsi ntabwo ndi buyapfushe ubusa. Amen. Igihe kimwe tujya tubaho n'iteka ryose nako mu buntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana rero ni igihe cyo kugira ngo tubukoreshe. Hari ikintu tumaze iminsi twigaho, naje kugitekerezaho, ndibaza amavuta n'ubuntu bihurira hehe? The intersection of anointing and grace. Nasanze ubuntu busana amavuta, ntago amavuta asa n'ubuntu. Ubuntu bwaje kuri Dawidi buramutoranya butuma asigwa amavuta, ntago amavuta yamuzo ngo abone kumuzanira ubuntu. Amen. Nshimye Kristo rero, ndamushimye cyane. Agejeje akora indwara yandinze, ibyo yankishije, agejeje akora byose. Imana ndayishimiye, muyimere icyubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana, turisanga muri Yohana igice cya mbere, duhere ku murongo wa kane tugeze ku wa cyenda. Yohana igice cya mbere, umurongo wa kane kugeza ku wa cyenda. Hari ijambo rivuze ritya riti: muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana, uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Icyakora uwo si we mucyo, ahubwo ni we wahamije ibyawo. Uwo mucyo ni we mucyo nyakuri, kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Turarenzaho Yobu igice cya 25 umurongo wa 5. Yobu 25 umurongo wa 5 haranditse ngo: dore ndetse n'ukwezi ntikumurika, n'inyenyeri ntabwo ziboneye mu maso yayo. Ndasubiramo: dore ndetse n'ukwezi ntikumurika, n'inyenyeri ntabwo ziboneye mu maso yayo. Amen. N'ubundi turi mu rya jambo rimwe, tujye kwiga ijambo rivuga ngo the power of light, imbaraga z'umucyo cyangwa se z'urumuri. Amen. Shimye Imana ko turi abanyeshuri, biraza koroha cyane gusobanura imbaraga z'umucyo, the power of light. Physics nize, namwe yo mwiga n'abazayiga, twiga mata yitwa light. Scientific proofs cyangwa se ibyo bagerageje kuvumbura ku mucyo, hari properties byinshi ari kugira ngo mbabwire. Ijambo ry'Imana dusomye riravuze ngo hari umucyo wabayeho, ngo ubwo bwari ubugingo, ngo kandi ngo hari uwabayeho witwaga Yohana, yajeje kuvuga Imana, ngo ntabwo ari we wari uwo mucyo, ngo icyakora ni we waje kumenyekanisha no gusobanurira abantu ngo babakire. Uwo mucyo ni ushaka kugira ngo twige imbaraga zawo. Ijambo ry'Imana dusomye muri Yobu ngo ni ukwezi ntikumurika, ibyo byo murabizi, ngo ndetse n'inyenyeri ntiziboneye imbere yayo. Mu binyarumuri byose bibaho ku isi, nta kintu kisha inyenyeri, nabwo mu binyarumuri byose Imana yaremye, nta kintu kirusha inyenyeri kwaka. Abiga geography muzi neza ko n'izuba naryo ari iki? Ni inyenyeri. Nuko ryo ritwegereye tubibona neza, ariko ribaye riri kure tukazajya tubibona nk'inyenyeri. Ibyo byose ngo Imana ibirebye ibona bitaka. So what is the true light? The true light is Christ. Umucyo w'ukuri ni Kristo. Umva ikintu abahanga bavumbuye ku mucyo rero. The first property of light ivuga gute? Iravuga ngo light is the most fastest matter in the universe. Is the most quickest matter in the universe. Umucyo nicyo kintu cyihuta mu bintu byose Imana yare. Kuko umucyo ubasha kugenda milimetero miliyoni 300 mu isegonda rimwe. Uwo mucyo ngo Imana iwita kutabaho, uwo twita kurenze, Imana irawurebe ikavuga ati ntinagaruka cyo. Muri sayansi kindi kintu kiranga umucyo cya kabiri property iravuga ngo light travels in straight line. Umucyo
ugendera mu mirongo igize gute igororotse nuko ataka ntabwo uyobayo aho ushatse kujya naho ngaho ntabwo uhusha rero bimwe mu bizakwemeza imbaraga z'umucyo uzagendere kuri the scientific proofs uzasanga nimba Kristo ariwe mucyo w'ukuri ntabwo ajya ahusha Kristo ntabwo ajya ahusha iyo yaje abagize gute aba yaje kandi iyo yatanze umugisha ntabwo abantu bajya bagira gute bongeraho iki umuvumo kuko agendera mu murongo ugize gute ugororotse ikindi kintu Kristo arihuta hahandi yihuta hahandi yihuta ku buryo n'indwara aho yageze itaha mutanga indwara ije kugira ngo ibashe kukuvanamo ubuzima nuko iba yakwije hari igihe indwara yitwa ko yagutwaye byandi byabaye kuri Lazaro Kristo yagenderaga ku muvuduko utanga urupfu bumva yasanze ngo Lazaro amaze iminsi ine yarapfuye but the spirit of Christ yamusanze iramugarura mbere yuko isi mugundira cyangwa se imyuka imutwara Jesus the spirit of Jesus umuvuduko wa Kristo waragiye ugira gute umuvana umuvuduko Kristo afite niyo mpamvu dusenga Imana ikatubwira ngo ndajyana n'abihuta kwe kimana ivuga ngo irajyana n'abihuta nuko abo yabyaye babyaye n'umwuka kandi babyaye n'umwuka bafite umucyo kandi iyo speed niyo bagenderamo ikindi kintu kiranga umucyo umucyo urahindura tugeze mu mwuka umucyo ugira gute urahindura byakozwe n'intu mu gice cya cyenda umurongo wa gatatu haranditse ngo yenda gusura i Damasiko ngahura n'umucyo umutunguye uvuye mu ijuru uramugota uwo ngo yari Sawuli utarumvaga imbaraga zima be barigishije barabwirije baravuze mu ndimi barasenze ibintu byose barabikoze birimo byarahagurutse ariko yaranze ikintu cyari kubasha kumuhindura cyonyine is the presence of the light of God umucyo w'Imana igihe wamusagaho Yesu avuga turinde mwami uwo ndenganya Yesu amwita umwami ako kanya but by the power of light ikindi kintu kiranga umucyo uvanaho ibyaha Yohana wa mbere igice cya mbere umurongo wa karindwi haranditse ngo nimba tugendera mu mucyo nk'uko na Kristo ari umucyo ngo tuba twihurije hamwe kandi amaraso yabasha kutweza iki ibyaha ikizatuma ubabarirwa ibyaha nuko uzagendera mu cyi mu mucyo izindi mbaraga z'umucyo ziboneka mu itangira igice cya mbere umurongo wa gatatu gukomeza kumanuka nicyo kintu Imana yarenye bwa mbere ikavuga ngo mbonye ikintu cyiza kugeza ubwo na Kristo muri Yohana icyo cya 8:12 yaravuze ngo ndi umucyo w'isi I am the light kubera ko adahari twese twari mu mwijima noneho ngo Imana imaze kurema ibintu byose ngo isi ikiri busabusa ko nta kintu kiriho ari amazi gusa ikintu cya mbere cyaremwe cyari umucyo umucyo kimara kuza Imana ivuga ati ntutandukane n'umwijima iteka ryose Imana ntabwo ishaka ko tubangikanye umucyo n'umwijima abakristo ba none itorero ry'uyu munsi ikibazo dufite turi gushaka guhuza umucyo n'umwijima ngo bibane kandi bitazigera bihura abakorinto ba kabiri igice cya gatandatu haranditse ngo mbese umucyo n'umwijima byafatanya bite gusambana kwiba kwishushanya kuroga ntabwo bizagaragara muri urangize muri korali no muri ushipti we are trying to mix ibintu bitazigira bivangika iyo ngiye ushaka amashaka ko mbabwira ndetse nkomereza ku mbaraga z'umwuka rero haleluya Kristo tubonye ko ari umucyo w'ukuri mwumve ibitangaza byabaye Jesus was the true light arengeje umuvuduko twabonye agenda ku straight line zirenze izo zose twabonye umva ikintu cyabaye ari ku musaraba i Calvary niho hagaragaye imbaraga z'icyo bita umucyo kurenza ibindi byose Kristo ari ku musaraba i Calvary yaravuze ngo byose bigeze gute birarangiye akimara ngo byose birarangiye ngo yahise apfa Kristo yaratanze kuko ari umwami ariko amaze gupfa isi yahise igira gute inyeganyega the world was shaken
iranyeganyega kubera ko nta kindi kintu kibasha guhesha isi ubuzima. The true light, umucyo w'ukuri waruhuye n'ikintu bita ikizaza. Uwo mucyo w'ukuri umaze guhura n'ikizazane, isi ntabwo yakomeje kubaho. Yarahinze umushyitsi, abantu baraho bose ngo baratangara, baravuga ngo koko yari umwana w'iki w'Imana. The problem which you meet with the light also affects the world. Ariko icyiza kiriho ni uko uyu mucyo watsinze, kuva waratsinze nta kibazo tuzahura nacyo kuko turi abana b'umucyo. Kristo ari ku musaraba rero hari ikintu kimwe cyaba, cya kintu twita ngo kimurikira isi yose izuba. Ngeze rero uvuga ati nanjye burya ntabwo naka, ahita ababwira kabiri. Iby'isi nabyo biriyizi, n'ibyaremwe byose biriyizi ko bitari umucyo nyakuri. Nabyo byitegereje ko umucyo nyakuri uhuriye ku musaraba n'ikizazane bihita bizima. Bavuga ati he was the true light, atariho natwe ntitwabaho. Abantu bose baravuga ati koko yari umwana w'Imana. Funa bahise bamenya ko hari umuntu wari umucyo nyawo. Uwo mucyo iyo ubuze ibintu byose birahinduka. Abantu uwo munsi bahise bemezwa n'ibyo bitangaza byari bibaye. Nshuti yanjye muvandimwe, I wish you to receive the light of Christ. Ijambo ry'Imana yavuga ngo yewe usinziriye we, kanguka, Kristo abone uko akumurikira. The purpose of Christ ntagaruka gukiza ibyaha. The purpose of Christ is not to take you to heaven. Ikintu Kristo afite nk'intego ni ukuguhereza umucyo. Ijambo ry'Imana muri iyo bice cya 33 hari ijambo rivuga ngo bakamurikirwa n'umucyo w'abazima. Uyu mucyo ntuzana ubugingo, uyu mucyo ntuzatuma utaha mu ijuru, uyu mucyo ntiwukiza ibyaha. So the main purpose that Jesus was given was not to give us salvation. It was the purpose that you and I, we can receive the light. Imana w'umugisha, reka mbasabe dusenge. Imana, reka mbasabe muhaguruke dusenge. Ijambo ry'Imana mu Efeso igice cya 5:11 ravuga ngo mwiyambure imyambaro yose y'iki y'umwijima, imirimo yose y'umwijima. Igihe cyose ukigenda mu mirimo y'umwijima, you don't have the light. So ibintu byose murashaka bishyire ku ruhande. First of all, receive the light. The light itegeka universe. Umucyo utegeka abantu, umucyo utegeka umwijima, umucyo utegeka ikintu icyo ari cyo cyose kiriho. Nimba science biprovinga kandi ariyo wiga ushaka kuza mu scientist, it means that if you want to go far and reach far, find the light. True light, true Christ, true life. Witeka Imana Jehova, turagushimiye. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, twize imbaraga z'umucyo. Uyu munsi wa none ngo dukanguke kugira ngo ubone uko tumurikira. Ikintu gitumye duhitura muri iyi minsi, igitumye dukangura ngo ni ukugira ngo tumurikirwe. Mu izina rya Yesu. Amen. Reka nkomeze nigishe. Haleluya. Babakobwa 10 b'abanyabwenge bazize. Icyo bazize ni iki? Ngo bajyanye bose bafite iki? Amatabazo. Ndetse bose bagezeho barasinzira, ariko ngo bamaze kubyuka hari amatara amwe atarakaga. Absence of light yatumye umukwe abasiga. Kugira ngo umunsi uzagere mu ijuru igomba kugira light. Iyo ni intersection iri hagati ya anointing and having the light of Christ. Without anointing you can't have the light. Amatabaza bafite kuko yarema amavuta byatumaga yaka. Igihe batari bafite amavuta, amatabaza yabo yarazimaga. The light which you will see from me and the light that I will see from you is the anointing you have. That's what I call the light to me, and that's what you call the light for you from me. Icyo zitumucyo
n'imbaraga ngenderamo nkwereka nacyo nzita umucyo nibyo unyereka nuririmba neza that will be the light from you to me nimbwiriza neza that will be the light from you from me to you and if you will be the light will be the light from College Center Ante to the whole world Imana wa mugisha mwinshi.